mukomeze mu byine byari byiza. Ndabona mwisanzuye pe. Harya witwa nde? Alfredino. Wowe? Yego tayi. Mwariye, mwanyweye, mwabyinnye, mwamanuye amarido, ntacyo mutakoze pe. Ariko nta nubwo mushobora mundebe hano mu maso. Ubundi mwaturutse he ku buryo mubayeho muri ubu buzima bumeze gutya? Kurya si ikibazo no kwandurura. Ibiryo hasi, amarido mwamanuye, niko ababyeyi banyu babatoje. Ubuzima nibwo mubayemo. Kandi demon we ntabwo ari ubwa mbere. Ubwa mbere duhuriye muri izi kesi. Ibi nibyo iwanyu babatoje. Mwabyiniye mu ntebe, nta kintu mutakoze pe. Iwanjye. Ubundi ninde wabatumiye hano? Mwageze mu nzu yanjye gute? Ko mutandeba? Ninde wabatumiye mu nzu yanjye? Sorry nako. Ni tonto watu ngo tuzangane kwako ari bimusanga. Yabatumiye ngo mumene ibiryo. Tayika. Tonto yababwiye ngo mumene ibiryo. Kaya. Mumanura amarido. Mbese muri make mushaka kunyimura. Marido ntabwo twamanuye. Ni tonto. Sundi tonto ari. Ubwo tonto aho mwahereye mu muvuga ari he? Wabatumiye ari. Hari umuntu umugore inzagiye kumera kwaje. Abasiga mu nzu muyigenza gutya. Ubundi kuvugana iki nawe? Sinabwo ngo tonto kuduteza mushiki we. Tonto urishaka rero uwo muduteje we. Nisi nabi nshaka kuhurira ni ngo mu tonto. Iyo ndakuri kandi dusize hano mwana ukagenda. Rega tonto nubwo dukwana ibintu byinshi rimwe na rimwe twasera ko ntabwo yakora umunsi we yadusinicanye n'inguri zikoze. Genda umwana mwiza dore uyu na toto nibo bantu ntabwo bumva. Ntabwo bumva urumvira. Siko umwana mwiza. Ntagerageza. Wasanga nawe utiga. Niga bino bya computer bisanzwe. Aho wowe? Njye ntabwo niga. Ndabizi. Mubwire ko ananiwe mama wawe se. Uri umwana wa gatatu nabyo mbivuge. Kandi niwe wajyanye tonto muri ibi bintu. Mumenye neza ko kesi yose y'ibiyobyabwenge n'ibindi byaha bikomeye uzabifatirwamo azafungwa. Ese murabizi ko ari imyaka 25? Ufunzwe afungurwa ufite imyaka ingahe? 50? Wowe? Ngenda cyara mwana. Uri umwana ntacyo bitwaye. Ntacyo bigutwaye. Aya. Ikintu. Sorry nyine mutubabare twakoze amakosa. Yego twabyinye twanariye tumenagura ibyo kurya.
ariko twari tuzi ko nyuma nyine turi gukoramo amasuku, twari tuzi kuri buze utinze. Gende n'umwana mwiza wambaye muri make mwangeneye akazi. N'uyu nguyu Nye mungenera akazi. Mungenera akazi. Ngiye twaka ntabwo twari kuri byo gusa twakwigenera. Twari bitunganye nyine. Okay. Ninde watangije ibintu byo kugira inzu yanjye akabyina no kumanura amarido? Uyu ngo niwe wabitangije. Man, jewe man ushatse kuvuga kandi waza man nagari wo wansanze hano rw'amana ukavuga ngo duzenguruka ibyumba man. Nagari we waje ukambwa ngo tuye kubyina Bluetooth nawe kwemwe hari. Man, you motherfucker. Telefone twakoreshaga yari yandi. Telefone yari yandi. None nijye waza. Nijye waza icyo gitekerezo cyo kujya kuza. Man nagwa wambwiye ngo dutatane tujyane mu byumba tuzane Bluetooth man. Cyangwa man tayireka mubwire nawe urafata fari bro. Sinakubwiye. Man jugabanya ubunyenda nk'ubwo bro. Ntabwo yumva. Man niwe wazanye igitekerezo cyo kubyina. Nari niryamiye. Uri kubihakana? Bro ntabwo nakizera ko ari wowe wankora ibi bintu. Ukangambanira ukifata ugashaka kunama mu nama. Reka noneho turebe nta munsi haracu wambaye. Musubize cyangwa murashaka iki? Twese twabikoze. Ninde wazanye ibyo kurya mumena ibiryo se? Ibiryo mubisandaza hasi mukora buri. Ninde wazanye ako gatekerezo ko karenze? Tekerezo akiranye ngo yavuze ngo kumena ibiryo ntari ngo tantare twabikora pe n'undi ngo twabishaka. Nako ntabwo njye wazanye igitekerezo cyo kumanura amarido nito twamanuye impano. Sinimba ari tonto se wamenye ibiryo hano hasi. Si wabifata guruko si wabyinaga umimena ubizangaza hano nga mukigira sinici man ubukambura bugira. Oye nta businici bro. Hano nga iyi ni rivani wa kigabo. Iyi ni rivani badusabye gutanga ukuri. None uramutse uvuze ukuri ukavuga ko utotore wamanuye amarido akashyira hasi ngo agiye kuyafura byagutwara iki? Nyine byo ndabyumva. Hanyuma kumena ibiryo uri kubyina. Nawe koko ujya wivuga ngo nanjye man. Nose wibagiwe ko wafata ibikombe bro uri kubikina jongere. Reka rata nkubwire yafashe uri kubona bira bikombe ari kubikina amajongere man tujye tuvugisha ukuri man tujye tuba abantu babagabo bro bira bintu wakoze sinabikubuzaga oye nabyo uvandimwe turi imbere ya rivani man nabyo uvandimwe turi imbere ya rivani we umuntu w'umusore ukuze man umuntu wafataga isana karijugunya ari hibiryo hano ngaho gutya muri saro wanyana imbwa urusinicinga. Bari mbaza twese nanone twese asikiye twese mwese nadubundi isi undi ko mbona uri mutuvugisha nkaho turi abana batoya uri kubona reba ikigabo rwose uriya razi ngo twagiye turakubaha turatuza duca bugufi uragiye turazamuka iyo umuntu nakabubahe ngo mushaka kongeraho ubutama na ngendo niba umuntu yakubashye ntabwo ushobora no gutekereza nk'umuntu mukuru ukareka kuza gutekereza ubugori uhangura kubona turi abana batoya tujye tureka umuntu ari kutumva umuntu ufite ubugori urakeka urufunguzo twarwihaye ntabwo twakubwiye ko ari toto twagusobanurira ko ari tonto
uracyaga ibintu waje wambaye aribyo bya reba ndagaswe kire kigabo mwa reka nkubwire mani wa kigabo utu tubaro wiyambaye utungu ibi reba ndagaswe reba rwose ngo yaduka ubwo wagiye aho ngaho urasakuza uzi ngo twapapye mani reka nkubwire sibyo ntabwo turi abana batoya uvugisha uko ubiboneye ibyo byose ibyo bintu wahereye kare wikora twashatse kugira ngo tukubahe sibyo tukwereke ko basi turi no mu rugo rwawe ariko ntabwo ushaka kubyumva urikubona turi abana b'imyaka 2 ndamutwitaye oya ntugutaha ahubwo izi boro zawe nta n'ibiryo mu gihe amukira barona bise gahambere gutaha mujye muteka neza yewe we yanza gasakuza ngo mwariye urateka ariko ino miceri yawe wavugaga imeze nk'amaganga ukagira ngo none ngo umve mwariye ngo mwanyweye ngo mwisanzuye twisanze bujye nsanga mu cyumba cyawe nenge guhamagara urwana nkaruturira ubusubo nyine abari kugira nyine mu mukangi uri kureba uburyo yadufasha nk'abana uzana kumenyera twe naho turi abana bahewe twese nande ibyo bintu ndabirambiwe mwampaye igisubizo gifatika ni mwende kuvugisha si mwende kubaza mbare 1 2 3 mwakiriye